Gasogi ariyo imutakaje cyangwa ibonye inota rimwe wenda y'umukozi? Ntabwo navuga yuko dutakaje umukino. Burya inota riruta ubusa, kandi na Polisi nayo ni ikipe iri mu mibare wenda yo gutwara igikombe, ariko biragaragaye yuko ikipe ya Gasogi ni ikipe ikomeye nk'uko mbibabwira. Ikindi, wenda twagize amahirwe make mu gice cya kabiri aho twavunikishije uriya mukinnyi Heron, bituma gahunda z'umutoza zidakora nk'uko yabishakaga, kuko byatumye ikipe ya Polisi isa nkaho itwataka, bituma dusigaye ducungira ku ma contre-attaque kandi atari byo twakinaga. Ni ukuvuga ngo biriya bintu biratubabaje kwa nibyo bituma imibare yacu ihinduka, ariko nta kibazo. Burya filozofi y'ikipe ya Gasogi ngo murayimenyereye nk'abanyamakuru, ntimuyizi? Match utari butsinde si ngombwa ko ukora iki. Si ngombwa ko uyitsindwa, kuko byahindutse tuvuga tuti okay, kuko ni umukinnyi ukomeye bigaragara yuko. Ariko uko biri kose Polisi niyisengerere. Félicitations kuri Polisi ko ivanye inota kuri Gasogi, nta kindi. Umwataka wanyu Titi Tidiane Kone, est-ce ça va? Murabona muyishimiye kugeza ubu ngubu uko? Ariko ngira ngo niba wabonye défense ya Polisi yakoze amakosa menshi kubera ko siniba mwana bibona. Uko biri kose uyu munsi erega ikipe ya Polisi ntabwo ari ikipe mbi, no kuba wenda bagize amahirwe bakongera muri mu défenseur Omar, wabonye ko byabafashije. Ariko biragaragara ko ikipe ya Polisi twayizunguzaga, twayikoreye byose. Kone yakoze, ni umukinnyi mwiza, yakoze ibyo agomba gukora. Ni umunsi utari uwacu, ubwo nibyo. Denise, twabonye ariko niramanta aho wari wicaye ukazajya uhaguruka kwiterera, wabaga urimo kuretinga. No, kwiramanta wenda naryoherwaga n'umupira, ibyo ngibyo ushobora kuba ari geste nakoraga ko umupira uryoheye, on sait jamais. Hanyuma perezida, wari umaze iminsi utangaza amagambo akomeye, ukoresha amagambo nko kuguguna, ijambo rikomeye. Ariko turayigugunya yose, urabona batameze nk'abantu bababaye. Hanyuma ukoresha n'andi magambo avuga uti Ariko icyo mwavugaga, reka mbabaze. Urugendo Reka rwa mbabaze. polisi- Reka mbabwire. Rurahagaze, umunyamakuru. Reka nsoze, perezida. Mbaza. Nubwo urugendo rwa Polisi ni ibitego 2-0, ruraza kuba nk'urw'Abanyamisiri, ntabwo biza koroha. Ayo magambo, icyo cyizere, iyo confidence nk'umuyobozi w'ikipe ya Gasogi United, Ngikura he? Urayikura he? Ntabwo wabibonaga se? Nagikuraga muri bariya bana, nagikuraga mu mukino mwiza dukina. Polisi yavuze ngo tugiye guparika bisi, ngira ngo babonye umukino wacu, ntabwo tujya dufunga umukino. Na n'ubu ndabisubiramo. Urabona se umutoza adahagaze mu kibuga? Urumva yifuza kukivamo se? Erega njyewe ntacyo mpombye, Polisi nifite ikihomba, sibyo? Ubu Polisi iratakaye, ubu ni avantage kuri APR wenda na Rayon Sport. Polisi ibavanyeho icyugaze kandi igihe ubikoze. Ubwo ibyo ntabwo mwabishimiye? Turagushimiye cyane, perezida. Murakoze cyane.